Ndabasuhuje mbifurije kugira ibihe byiza ikaze kuri Rwiza Empire isoko y'amakuru yubaka society amahoro y'Imana akomeze kubana namwe bitewe n'ibice by'isi murimo bijye bitandukanye. Umukobwa w'imyaka 35 wahiye mu maso ariko nyuma akaza kuvuga ko ubuzima bwamwihindutse bitewe n'ibikomere yaje guhura ku mubiri we, bikaba ari ibikomere byamusize ari ikizazane nkuko akomeza kugenda abigaragaza mu nyandiko yatangaje ku mbuga nkoranyambaga. Ku rukuta rwe rwa Twitter yanditse amagambo agira uti nanjye nari umukobwa mwiza, nari mfite isura nziza ikurura abagabo, ariko nyuma yaho bitewe n'ikibazo cy'ubuzima isi ihora yihindaguranya, naje kugira ubushye cyangwa se naje guteka amavuta aza kumeneka mu maso. Ibingibi kandi ndabivugana nagira inama abakobwa bagenzi banjye bakomeza kugenda biratana umubiri burya ubyara udahatse nkuko yakomeje kugenda abigaragaza. Bivuga ko yaturukaga mu gihugu cya Ghana ariko nyuma yaho aza kwerekeza mu Fransa. Ndagira ngo umunara w'i Paris murimo kuwureba kuri screen zanyu. Uyu mukobwa yakomeje kugenda agaragaza ko akigera i Paris yari umukobwa mwiza wakururaga abagabo, ndetse kandi avuga ko yakomeje kugenda akundwa n'abagabo batari bake, ariko nyuma yaho yaje kujya mu byaha yibagirwa Imana. Nyuma yaho aza guteka atetse nibwo amavuta yaje kumenekaho, uyu mukobwa ahita agira ubushye bw'ubuzima bwe bwose nkuko yakomeje kugenda abigaragaza mu rupapuro rw'urwandiko yanditse ku rubuga rwa Twitter. Yakomeje kugenda by'umwihariko agira abadamu, abakobwa ndetse n'abandi bagenzi be inama, ababwira ko batagomba kwiratana ubuzima cyangwa se umubiri, kuko burya ngo umubiri urakwihinduka ubuzima bubyara budahatse nkuko yakomeje kugenda abigaragaza. Kugeza kuri aka kanya akimara gushya byumvikana neza ko ntawongeye kumureba, yasura yakururaga abagabo yahise by'umwihariko ishya. Ibi kandi binatuma akomeza kugenda agira kwiheba muri we, akomeza kugira by'umwihariko yigunga bitewe nuko abamurebaga ntabwo bongeye kumuciryera bitewe nuko yahiye. Uyu mukobwa kandi akomeza kugenda avuga ko nubwo yahiye mu maso ntabwo ari ugushya mu maso gusa, byamusigiye igikomere gikomeye cyane, igikomere cyo gupfa ijisho rimwe. Byumvikana neza ko areba ijisho rimwe, iyo umurebye by'umwihariko ubona ko arebesha ijisho rimwe, kandi mbere yo gushya yari afite amaso abiri yose areba neza nkuko kandi byakomeje kugenda bigaragazwa. Akimara kugera i Paris yagiye mu mwuga w'uburaya, ariko nyuma yo kujya mu mwuga w'uburaya ata umurimo wo gusenga, dore nkuko byakomeje kugenda bigaragazwa. Bivuga ko uyu mudamu yari pasiteri nkuko kandi yakomeje kugenda abyandika, agaragariza by'umwihariko urubyiruko rumukurikiye ko nubwo burya icyo wakora cyose utagomba gukinisha Imana, bitewe nuko yaririmbaga mu nsengero, yari afite urusengero by'umwihariko atumira abakristu akababwiriza. Nyuma yaho ariko aza gutatira igihango aragwa, aza kwigira mu Bufaransa i Paris gukora umwuga w'uburaya. Nibwo byaje kumvikana ko yaje guhura n'igihano cy'Imana, inkoni y'Imana imugeraho, ariko kandi uyu mukobwa aricuza mu kuba yarasize umurimo w'Imana akajya mu mwuga w'uburaya, binamuviramo kuba mu by'ukuri yarahuye n'inkoni y'Imana. Kuri aka kanya akaba ari umukobwa mubi cyane ku isi, ariko nanone mu myaka 3 ishize akaba ari umwe mu bakobwa bari beza mu mujyi w'i Paris mu Fransa wakururaga abagabo. Kuri aka kamwanya nkuko bikomeza kugera bigaragaza, amagambo akomeza kugenda atangaza mu mbwirwaruhame avuga ko ari umwe mu bakobwa by'umwihariko batakirebwa, kandi nyamara mu myaka 3 ishize yari umukobwa w'ikimero, yari umukobwa wakururaga abagabo mu tubari two mu Bufaransa. Nuko kandi uyu mukobwa akimara gura n'ubushye yakomeje kugera yibagisha isura arebe nimba yakongera kugarura ubuzima. Bafata ya sura barayibaga, gusa nyuma yaho yakomeje kugenda agerageza kureba uko yagaruza isura ye, biza kwanga bimubera imbogamizi. Nibwo kandi baje kumubaga nabi, ijisho ritarigendaniramo asigara arebesha ijisho rimwe. Ibi kandi byanakomeje kugenda bituma akomeza kwiheba cyane. Akimara kugira mu Fransa i Paris nkuko yakomeje kugenda abigaragaza, yakomeje gukora akazi ke nkuko bye bisanzwe nyuma yo kuva kwivuza mu Buhinde, ariko akimara kuva mu Buhinde bamubaje isura n'ubundi biza kurangira ntacyo bitanze, bifashe ayubusa nkuko kandi yakomeje kugenda abyandika ku mbuga nkoranyambaga ze zose. Biragaragaza ko afite agahinda, cyangwa se biragaragarira buri umwe wese ko uyu mukobwa Anita afite agahinda k'indengakamere nkuko yakomeje kugenda abyandika. Arareba amafoto ye ya kera yakongera kuyakomperinga cyangwa se kuyagereranya n'amafoto ye y'ubu, akabona ntabwo birimo guhura. Nibwo kandi byakomeje kugera bitangaza ko uyu mukobwa yafashe umwanzuro wo kwimanika
yimanika mu mugozi ariyahura. Mu makuru yakomeje kugenda atangazwa, ibinyamakuru bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda byakomeje kugera bibika ubuzima bwa Anita wiyahuye mu Bufaransa i Paris azira kuba by'umwihariko isura yarahiye ndetse n'ijisho rye rikaba ryaragendaniye ko, ibi kandi bikanatuma afata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima. Ariko kandi ntabwo byagakwiye ko umukobwa nk'uyu nguyu wari ugifite ubwiza nubwo yari yarahiye, ariko kandi ntabwo mu by'ukuri ubuzima bwari burangiye. Ubuzima burya ni iherezo ryongera rigatangira, cyangwa se ubuzima bwari kuzongera bukiremera ahandi hantu, akaba umukobwa w'agaciro, dore ko kandi uyu mukobwa yari asanzwe afite amafaranga menshi cyane, ariko bitewe n'ikibazo cyo gukunda abagabo cyangwa se ikibazo cy'umwuga w'uburaya yabonaga nta bagabo bakimureba, nibwo kandi yaje kuba afata umwanzuro wo kwiyahura. Ibi kandi biza no gutuma ahita haburira ubuzima, kuko kandi benshi bakomeje kugenda babibona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, zakomeje kugenda zibika ubuzima bw'umukobwa bita Anita wiyahuriye mu Bufaransa i Paris mu mujyi ku Munara. Nkuko kandi benshi bakomeje kugenda babigaragaza, bavuze ko uyu mukobwa yagiye hejuru ubundi amanika umugozi ahita awumanukiramo, nibwo kandi byaje kuhita bigaragazwa ko ubuzima bwe bwahise buharangirira. Ibi kandi birakomeza kugenda bigaragaza ko mu Bufaransa i Paris benshi barakomeza kugenda bahapfira, nkuko kandi inkuru zakomeje kugenda zandika zirakomeza kugenda zigaragaza ko mu Bufaransa i Paris atari uyu mukobwa kuri uyu munsi wahapfiriye wenyine, ahubwo haragaragazwa n'umusaza bita Mike wapfiriye mu Bufaransa, waturukaga by'umwihariko muri Germany, ariko nyuma yaho nawe aza kwiyahurira kuri uyu munara. Ibi kandi bikomeza kugenda bigaragaza ko benshi bakomeje kugenda bafata umwanzuro wo kwiyahura bakajya kuri uyu munara uri mu Bufaransa i Paris. Ariko kandi nkuko benshi bakomeza kugenda bigaragaza, nta mpamvu n'imwe n'iyihari yatuma wiyambura ubuzima. Uyu musaza Mike nawe akaba ari umwe mu basaza bari bafite amafaranga mu Bufaransa i Paris, ariko kandi byaje kurangira yiyambuye ubuzima bwe. Uyu mukobwa Anita, ababyeyi bakimara kumva izi nkuru z'incamugongo zakomeje kugenda zitangazwa, bahise bajya ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko bagaragaje agahinda n'amarira, dore ko nkuko byakomeje kugenda bigaragazwa, nubwo uyu mukobwa yarasanganywe imico itari myiza yo kugenda akora umwuga w'uburaya, ariko yaratunze umuryango we wagaragaje intimba n'agahinda, amarira akomeza kugenda ashoka ku matama bakimara kumva uwitwa Anita yiyambuye ubuzima, kubera ko ubuzima bwaje kumwihinduka nyuma biza kurangira yiyambuye ubuzima, ariko ababaza ababyeyi be. Kuko kandi ibi ngibi byakomeje kugenda bigaragazwa, cyangwa se urupfu rw'uyu mukobwa Anita rwakagombye kuba rusigira by'umwihariko urubyiruko isomo, by'umwihariko urubyiruko mudukurikiye aka kanya kuri Rwiza Empire. Reka tubabwire ngo ubuzima burya n'itangiro rikaba n'iherezo. Ikigomba kumenya ni ukubaha Imana, ukagandukira Imana. Kubaha Imana nibwo bwenge, kuva mu byari byo kujijuka, kubera ko burya iyo wubashye Imana nawe iragutonesha ikaba yaguteturura. Ibi kandi bivuga ko iyo uramutse usuzuguye amategeko y'Imana, nawe Imana ishobora kuguha igihano gikomeye cyane, gishobora kuba cyanatuma ikwambura ubuzima. Ari nabyo byavuye kuri uyu mukobwa Anita wasengaga, ufite itorero rusanzwe, by'umwihariko ari umukristo, anafasha abantu gukizwa, ndetse kandi abantu bagakomeza kugenda basenga Imana, ariko biza kurangira arambiwe vuba, ubundi yigira mu mwuga w'uburaya mu Bufaransa i Paris, aza kubona amafaranga, atwarwa n'amafaranga, biza kurangira yibagiwe umurimo w'Imana. Imana iza kubabara cyane, nayo irangije imuhana. Gutyo bigendanira ko kuri aka kanya Anita akaba yitabye Imana ku myaka 35 gusa. Uyu mukobwa kandi akaba yapfanye igikomere gikomeye cyane, igikomere cyo kuba yarahiye mu maso, igikomere cyo kuba adafite amaso abiri.